Ngira ngo abenshi bazi iminsi mwumva amakuru avuga yuko hagati y'abakobwa banyu ngo umubano utameze neza. Ubwo ndavuga Miss Photogenic 2019 Mama Miguel ndetse na DJ Gateka Kagame Brianna. Abenshi rero batangazaga ibi ngibi babikomoreje ku kuba abangaba bari bamaze iminsi babica bigacika mu tubari twabaga twabitabaje kugira ngo basusurutse babaga badusohokeyemo. Gusa bombi si uko bikimeze, ntibagikorana nka team. Gusa noneho byaje guhuka ubwo DJ Brianna ndetse na mugenzi we Tesha batangiye gukora ibiganiro kuri YouTube. Ibyo biganiro rero bari gukora cyane muri iyi minsi bigakunda kugaruka ku mugore ndetse n'umugabo we babanye, gusa ubuzima bukaza guhinduka, umugore akaza kurusha ubushobozi umugabo we, nuko bikaza kurangira uwo mugabo acunagujwe cyane bikomeye cyane n'uwo mugore we. Aho kugira ngo Imana izampereze umugabo, nzagenda nkifatira ku gakanu, ngashaka ku muyobozi ngo niyo icyuma, akarinda ahasinga utwangushya akana kana mu nzu. Uwo mugabo Imana izamugurisha iyo ari, Imana izamuha umugabo mbasha kubaha, Imana izamuha umugabo Urihindutse. nzagisha inama. Urihindutse ko Yego. Imana izaguha umugabo ukubita amasuka. Oya, ntabwo uwo mugabo nyuma ushaka ko nsigaye mbona abo bagabo bameze gutyo, iyo bagiye basigira abantu depression ikenda kubisha. Nta depression nkeneye muri life yanjye. Abenshi rero bagendaga bahuza iyi story aba bombi, DJ Brianna ndetse na Tesha, baba barimo bavuga n'umuryango wa Miss Muyango bimaze iminsi bivuga ko utabanye neza. Benshi rero bakagenda bavuga ko nyuma y'uko Miss Muyango ndetse na Brianne batakibanye neza, aribyo birimo bituma DJ Gateka Brianna ndetse na mugenzi we Tesha bitirika, nuko bagatira izi story. So mu kiganiro Sunday Choice cyabaye rero mu ijoro ryakeye, DJ Gateka Brianne yatangaje ko atagikorana na mugenzi we Muyango Claudine mu kazi kabo bakora ko guhostinga. Icyakora ahamya ko nta kibazo ngo bafitanye nk'uko abantu benshi bamaze iminsi babitekereza, ndetse bamwe bakanabitangaza. DJ Brianne yatangaje ibi ngibi agira ati: "Uretse kuba bibaye uyu munsi, kuva na mbere nahoraga nshaka gukoresha imbaraga zanjye njyenyine. Noneho ikindi kandi, hari igihe twakoraga akazi ugasanga umwe ntabonetse, ugasanga hari uwo biteye igihombo hagati yacu." Na Muyango ntekereza ko ahantu ariho hose, uretse kuba wenda bagomba umu DJ bagomba gukorana, ariko nawe afite imbaraga ze aba agomba gukoresha cyane kugira ngo nk'umuhosta ubisigayemo wenyine ashyiremo imbaraga, kandi aramwifuriza imbaraga nyinshi. Gusa DJ Brianne kandi muri iki kiganiro Sunday Choice yakomeza avuga ko ngo nubwo yagirana ibibazo na Muyango, ngo byaba ari ibyabo, ngo ku buryo ngo ntawe ukwiye kubyivangamo cyane, ko ikibazo cyabo ngo cyakujijwe ku mbuga nkoranyambaga, ngo gusa ubundi nta kibazo ngo bafitanye. Ngaye nguko ikibazo mbaza: niba nawe ujya wumva stories zimaze iminsi zitangazwa kuri YouTube channel yitwa DJ Brianne Vogue, uba wumva DJ Brianne ndetse na Tesha ari Muyango bavuga? Cyangwa tuganire. Ni ndi mideli w'Abanyarwanda. Tiamo Lounge, iyi ni bar resto VIP ijyanye n'icyubahiro cyawe, ubusirimu i Remera mu Giporoso. Muri Tiamo Lounge uhamagarwa n'umwihariko w'isuku no gususurutsa, biherekejwe n'amafunguro afite icyanga n'icyo kunywa gihashya icyaka, amahitamo akaba yawe. Tambuka rero wishimane n'inshuti n'umuryango, imiryango iba ifunguye iminsi yose. Tiamo Lounge iyo ikimaranzara iti wisiganwa n'amasaha, amafunguro ya mu gitondo ahora ari tayari, buffet nayo ikaba iteguye guhera isaa 5 kugera isaa 9 z'umugoroba. Oze ngo buragorobye, ni muri Paradizo nsansa, hahandi wicara utuje ibitekerezo bikisukiranya. Intyoza mu gukaraga umubyimba ndetse n'ababyiga namwe, karibuni ku mugoroba muri night club VIP ya Tiamo Lounge. Tuhakubura urukweto, turuhure ubwonko, nibucya twanzike ku murimo. Abatararonkera muri uru rugo ruhire, mwisiganuza, ahubwo nimuhagere mwishirire amazeze, bitihise muvunyishe babategurire, nibinarimba babazanire amafunguro aho mushaka. Tiamo Lounge ni i Remera mu Giporoso, imbere ya gare, neza neza inyuma ya sitasiyo Orix. Parikingi yaho nayo iragutse ku buryo yakira ibinyabiziga byinshi icyarimwe kandi mu mutekano usesuye. Telefone yo ni 0796124773 cyangwa 0788302456.